Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde. Uhoraho Uwiteka umwami nyiringabo, Uwiteka umwami nyiringoma, Uwiteka umwami nyiribihe, abahe umugisha, abamurikishirize mu maso he, abagirire neza. Usumba byose, umwe wenyine uhoraho, ise wifite imyuka byose, abahe umugisha, abarebe neza, abahe amahoro. Bana b'Uhoraho, namwe bana b'umubi, ndabasuhuje. Buri wese mu muhamagaro we Imana imuha umugisha. Bana b'Uhoraho, umuhamagaro wanyu ni urukundo. Bana b'umubi, umuhamagaro wanyu ni urwango. Twaje kwiga kugirirwaho urwango namwe, maze natwe bugacya tubababarira, tunabasabira ngo Uhoraho abababarire kuko mutazi ibyo mukora. Muri amasomo meza, ariko iteka Uhoraho aturinda ko mwatunangura. Muhabwa iteka gusingira umubiri wacu mukawukora bukozi, kuko muri ababazi, ariko ntabwo mujya muhabwa roho n'ubugingo bwacu, naho tubarutira. Mwe mugarukira mu mubiri, twe turambuka tukava mu mubiri tugataha twambaye ikanzu yera muri roho, twaka urumuri nk'ubugingo. Bana b'umubi rero, Uwiteka abahe amahishurirwa, mukomeze mumare abantu, mubagambanire. Abahe amahishurirwa, mukomeze mumenye n'amayeri yo kubanyuruza no kubica, cyangwa se no kubashinguzamo inzara n'ibindi, kuko iyo niyo karande na kamere yanyu. Mubiryoherwemo cyane kandi mubibyinemo n'intsinzi, hanyuma ku isi yose mufatanyirize hamwe kurimbura umwana w'Uhoraho. Mubikore, mubigereho mu mubiri, ariko na rimwe ntimuzabigereho mu mwuka no mu bugingo. Bana b'Uhoraho, mutege ibitugu, niba bakubita iburyo mutange n'ibumoso, niba bavanamo urwara birabereka yuko umubiri ari umwanda, niba batihagura birabereka yuko igisingirwa ari umubiri, ariko intekerezo zanyu ntabwo bashobora kuzigeraho. Niba bica birabereka ko cya kindi mwari mwambaye muhuriyeho nabo cyitwa umubiri atari cyo mwebwe, ahubwo ari imodoka yanyu mwagendagamo babambuye, ariko ko babambuye iyo modoka kuko mwari mugeze kuri porotaje ijya mu rugo. Murahita mwinjira mu rugo, bafunge wa wundi aguma n'imodoka hanze, ntacyo ayimarisha, arahita yita aho ngaho, itangire ibore inanuke, ayinayihunge ajye iwabo. Arasubira mu ishyamba, mu mpimbi, mu mpyisi, mu masega, mu nyamaswa ziboroga nijoro n'izigenda nijoro, mu nyamaswa ziyamirira, mu nyamaswa zihisha mu nyobo, mu nyamaswa zikurura inda hasi. Uwo nguwo muhanganye, akwigisha kwihangana, akwigisha kubabarira, ariko we anezezwa no kubona amaraso yawe ayamisha ku isi. Rero ugomba kumusabira umugisha k'Uhoraho ngo amubabarire, hanyuma nawe ukazamura intekerezo zawe
ugakora ibyiza, urukundo rwawe ukaruzamura, kuko nirwo rufunguzo rugusubiza kwa so. Bavandimwe, tumaze iminsi tunarebera hamwe ibiganiro bijyanye n'inyigisho z'ibimera. Nateguye n'ikiganiro kivuga ku mabuye, ku miryango ine y'amabuye arinda, n'uburyo arinda mu buryo butandukanye, ariko nashaka kugira ngo muri bya bimera za plante mbereke uburyo zikoreshwa no kuri chakra. Nababwiye mu ntangiriro z'izi nyigisho yuko muzasanga ikintu ndimo nigisha ari ikintu kimwe. Ibibaho byose bikorera hamwe, ibibaho byose bikorera hamwe. Habamo une parfaite harmonie et une parfaite symbiosité. Rero ibyo ngibyo muzajya mugenda mubibona. Uyu munsi ndagira ngo mbabwire uburyo ibimera bifasha chakra zanyu, mukamenya ngo chakra iyi ifashwa n'ikimera iki n'iki. Mwajya mukibona mugahita muvuga uti chakra runaka ngiye kuyidevelopa. Wabona se chakra runaka yawe idakora neza, nzabigisha ikikubwira ko idakora neza. Hari na byinshi nagiye bivugaho kandi naranabyigishije, ukamenya icyatsi wanashaka. Ushobora gukoresha icyatsi, ushobora gukoresha buji, ushobora gukoresha meditation, ushobora gukoresha ibiki. Ni byinshi, byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Ibimera rero bigira ikigero nsubiragihe cya vibration cyangwa cyo kunyeganyega, cyo bita fréquence vibratoire, gihuza neza n'umubiri wacu ndetse n'imitekerereze yacu. Ibyiza bya vibration z'ibimera bifasha mu kugira impagarike, mu kuvura no kongera imbaraga chakra zacu uko ari 7 nkuru, kuko chakra zigera mu bihumbi n'ibihumbi, ariko izangombwa ni 7. Ibigize ibimera cyangwa ibyatsi bifatanya na systeme energetique n'inzira y'imbaraga zacu mu gusenya element toxique, ibintu bibi by'uburozi byaje mu maraso yacu, bityo imitemberere y'amaraso yacu mu mubiri ikaba myiza, kandi bigashyira ku kigero gikwiye umwuka duhumeka, bikaregira le débit d'oxygène. Iyo ukoresheje ibimera neza, ukabikoresha neza uko bikwiye, ushobora kugira impagarike mu bugingo, muri roho no mu mubiri. Aha tugiye kurebera hamwe ibyatsi bimwe na bimwe bikoreshwa kuri chakra zacu uko ari 7. Ahangaha rero nk'uko mbibabwiye, ibi byatsi uburyo bikorana na chakra ni uburyo bw'igitangaza, ni uburyo nabonye bufatika bukaba bumwe mu buryo butuma chakra zacu zimera neza. Chakra ya mbere ariyo chakra de base, ni chakra iba aho urutirigongo rutangiriye, aho colonne vertebrale yacu itangiriye. Iyi ni chakra idufatanya n'ubutaka, kuko ubutaka nibwo tuvanaho ibidutunga byangombwa mu buzima, kandi ni naho ubutaka burya ni nabwo toxine cyangwa ibyanduje umubiri wacu tubirekurira. Mu gukandagira hasi burya ibintu byinshi bituvamo, ubutaka bukabimira. Chakra de base rero ya mbere, chakra racine,
niyo ituma tugira imizi mu buryo bwo mu mubiri, ariko ni nayo ituma tubasha gutekerereza neza mu gihe turimo, dans le moment présent, ituma tugira impagarike mu mwanya turimo, muri cya gihe turimo, tukabasha gutekereza neza uko bikwiye. Iyi chakra iyo idakora neza ituma tugira ibibazo mu maguru, ibirenge, muri rectum, muri coccyx, coccyx cyangwa se coccyx, bavuga coccyx, muri systeme yo kurinda umubiri cyangwa se systeme immunitaire, depression cyangwa se kugira carence auto-immune. Aha igiti cya mbere nabonye ni umuzi wa pissenlit, la racine de pissenlit. Iri efficace cyane kugira ngo ikize cyitwa depression, ikize vésicule biliaire, ikize na tension artérielle. Aha ngaha kuri racine de pissenlit reka twongereho ibiryo binafasha nanone, urugero karoti, ibirayi byo bita pane, radi, ibitunguru, tungurusumu, byose bifatanya n'iriya racine de pissenlit mu gutunganya ibyo bintu byose mvuze bishobora kuba warwara za probleme bya bibazo byo mu maguru, mu birenge, rectum, coccyx, système immunitaire, dépression, carence auto-immune. Ahangaha rero mwumve neza ko karoti, ibirayi, ibyitwa pane, radi, ibitunguru ndetse na tungurusumu bifasha cyane, bigafatanya n'iriya chakra de base. Kantu murumva ukuntu karyoshye mwakabyaranye. Yego, muragatunga mubyaye, ndabatutse, muragatunga mubyaye. Murabyara inka yaraye ibyaye umwana w'umuhondo uciye mu mashereka ya mama we, umukecuru. Umubyeyi wanyweye umuhondo yarabyaye, bituma umwana we akomera bikomeye. Amata ni inshyushyu, ikivuguto ni umupfu w'amata. Mwaramutse rero. Tujye kuri chakra ya kabiri. Chakra ya kabiri ni chakra sacré. Iyi chakra sacré iba munsi y'umukondo, hafi ya abdomen, hagati ya ovaire ebyiri, ko ndavuga ku bagore, na hafi ya canal prostatique ku bagabo. Hanyuma karite zangombwa z'iyi chakra ni attention, kwitegereza, kwita ku bintu, ubumenyi nyabwo, la connaissance pure, l'expression sensuelle, kumenya kuvuga ibikurura mu buryo bw'imibonano, na creativité, no kurema no guhanga. Iyo iyi chakra ifunze bituma abantu bagira ibyo bita trouble de l'alimentation, kurya neza, problème urinaire, ibibazo mu kwihagarika, bituma nyine de trouble de la reproduction, kubyara kwabo bikanga, guhora barwaye imitwe, guhora barwaye umuriro, bagira umuriro uza hato na hato, ndetse bakagira n'ibyiyumviro bidafite impagarike. Icyatsi bita lo karandura. Iyi karandura ni icyatsi cyiza cyane, ndetse no kugitera biroroha, kikamera vuba, kandi gituma creativité yawe cyangwa se imbaraga zawe mu kwihangira imirimo cyangwa se no kwihangira ibindi ibyo ari byo byose muri domaine z'ubuzima bitungana. Ikindi giti cyangwa ikindi kimera gifasha cyane chakra sacré ni cyitwa gardenia. Gardenia ni igiti cyiza cyane. Gardenia ndayizi mu nzira nyinshi, kimwe n'iriya karandura cyangwa se kiriya navuze ruguru, pissenlit, najya ngikoresha no muri za poeme mpimba poeme. Imizi ya gardenia
ushobora kuyivanga n'amavuta mberabyombi cyangwa l'huile multi usage, kuko indabo za gardenia zituma umuntu atuza cyane. Niyo mpamvu bakunda no kucyita herbe du bonheur. Indabyo zacyo rwose umuntu kuzirya hariya usanga yamwenyuye, urwasa rwabaye nk'urw'ingona, aseka nk'umuntu wagiye horo ngo nk'uwanywera urumogi kandi ntabwo yanyweye, uhita wumva wishimye umeze neza. Iyo wishimye umeze neza, bya bindi byose bihita bitungana byinshi. Amavuta essentiel bakoresha ya multi usage arafasha cyane. Le bois de santal ituma abantu bashobora gukira indwara nyinshi za infection, kuko ifavoriza gukura k'uturemangingo cyangwa la croissance de nouvelles cellules, ariko igafasha mu gukura k'uturemangingo dushyashya mu kuvuka kwatwo. Ushobora gukoresha rero amavuta ya bois de santal ku mubiri wawe mbere yo kwiyuhagira, cyangwa se ushobora no kuyakoresha mbere yo kwiyuhagira mbere, hanyuma kandi ushobora no kuyakoresha kugira ngo mu nzu hahumure neza. Izindi epice n'ibyatsi bifasha ni coriandre ifite, fenouil, réglisse, cannelle ariyo cinnamon, vanilla cyangwa vanille, karube, paprika doux na graine de sésame cyangwa se imbuto za sésame na cumine. Cumine nayo murayizi, kurukuma. Chakra ya gatatu niyo bita le plexus solaire. Iyi niyo chakra y'imbaraga zo gutegeka ibyiyumviro byacu ndetse no kwitegeka wowe ubwawe. Iyi ni chakra yanjye ndayikunda. Mfite chakra ebyiri nkunda bikaze, ntumbwire yayindi ituma abantu b'abatagatifu, ntabwo ushaka ko mutagatifu, ariko iyi chakra ya plexus solaire na chakra ya ajna cyangwa se ya troisième œil nizo zanjye. Mwaramutse mwiriwe, ndazibabwiye namaze rero. Umuntu mu buryo bwo kwitegeka neza kandi mu buryo bwiza ukoresha iyi chakra ya gatatu, niyo ituma umuntu ategeka amarangamutima n'ibyiyumviro bye. Iyo iyi chakra iri bloqué, nubwo dutangira kumva hari ibintu tudakwiye kubamo kubera ko tutuzuye, tudakwiye, tukisuzugura. Imimerere y'ibyumviro byacu ikazamo depression ndetse no guhora duhangayitse. Duhora icyo gihe ibintu byose tubikemanga, n'abantu bose tubakemanga twumva atari beza. Ibi ngibi bizana na icyo bita pléthore de problèmes physiques. Hazamo iki? Mauvaise digestion, inzira y'igogora yawe ntikora neza, ibisere, diabete, ibibazo by'imyijima ndetse n'impyiko, anorexie, bulimie ndetse na tumeur intestinale, ibibyimba byo mu mara. Kugira ngo ubloke imbaraga nyinshi, le flux d'énergie, ushobora gukoresha icyo bita amavuta huile de lavande, ugakoresha amavuta ya huile de bergamote cyangwa amavuta ya romarin. Ukabyara we waramutse. Bergamote rero ni nziza cyane kuri système digestif, ku nzira y'igogora, kuko yongera imikorere ya digestion, bigatuma pression muri tractus intestinale igabanuka. Mu kibaya cya Mediterane abantu baho bafata romare nk'amavuta essentiel bagomba gukoresha ku gifu no kumara. Buryo ushobora gufata ibibabi bya romare ukabishyira mu biryo byinshi bitandukanye ushobora kurya, ubundi ukanayinywa nk'agacyayi. Romare ni nziza cyane mwabantu mwe, yongera n'imbaraga z'imitekerereze, psychisme igafungura.
igafunguka plutôt. Guimauve ituma chakra ya gatatu nayo ifunguka neza, ikora neza, tukabasha gutegeka ubuzima. Ituma kandi nanone diaphragme yawe yirekura, hanyuma ukongera kugira umwuka mwiza uzira impumu. Ushobora rero gukoresha nicyo bita anis cyangwa etoile d'anis. Ushobora gukoresha kanere, wagakoresha seleri, wakoresha icyitwa romigue, wakoresha tangawizi, gingembre cyangwa ginger, wakoresha icyo bita les menthe poivrée, menthe verte, wakoresha la mérisse, wakoresha le curcuma, cumin et le fenouil. Kurukuma na cumin biratandukanye, handi nababeshye, mwaramutse mbabarire. Chakra ya kane, kurukuma, turmeric na n'ibyo biratandukanye. Chakra ya kane yo ku mutima. Iyi chakra du cœur ni chakra yo ku mutima nyine, ituma umuntu agira impuhwe, ababarira. Ahangaha igakoresha système énergétique corporelle. Iyo iyi chakra ifunze, irabarazana, mwaramutse, mugenda amahoro, buri nyoni z'amahoro ndabakunda. Iyo iyi chakra ifunze, usanga umuntu asa nk'udafite imizi ku isi, ugasanga ntabwo yikunda, ntakunda n'abandi, umubiri wawe ukora nabi wose, nta kintu kimubugirira abandi, kandi ibintu bijyanye n'umwuka uhita ubyanga byose. Ibibazo byinshi byerekeye ku rukundo, ku mubabaro, ku rwango, ku gahinda, ku mujinya, ku ishyari, ubwoba bwo kugambanirwa, kwigunga, ndetse n'imbaraga zo kuba twakwivura ubwacu, byose biva kuri iyi chakra ya kane. Icyayi cyangwa se tentire ya d'aubépine ituma wongera kwigirira icyizere mu nzira y'ubuzima, kandi ituma wiyumva ufite umutekano mu mutima. Bituma nanone umutima ugira imbaraga na vaisseau sanguin, imiyoboro y'amaraso igakora neza, utuyoboro dutoya tw'amaraso. Ushobora gukoresha na poivre de cayenne, ugakoresha jasmin cyangwa jasmine, ugakoresha lavanda cyangwa lavande, ugakoresha marjolaine, marjoram, ugakoresha la rose, ugakoresha le basilic, ugakoresha la sauge, ugakoresha le thym cyangwa timu, ugakoresha coriander cyangwa coriandre, ugakoresha perisili, kugira ngo ugire umutima umeze neza, umutima ukomere umutima. Ibi ni bifasha chakra ya kane. Twagiye chakra ya gatanu, chakra ya gorge. Iyi chakra ituma umuntu mu mivugire ye bwite no kuvugana n'abandi no kumvikana nabo bikora neza. Iyi chakra iyo ifunguye, amagambo yacu aza ari amagambo agirira abantu akamaro, abayobora, yuje ubwitonzi n'ubushishozi, kandi dushobora kuvuga icyo dutekereza n'icyo dushaka kugeraho mu buryo bukeye bw'umucyo bugaragara neza, umuntu akabasha kugusingira neza, akakumva. Iyo iyi chakra idafite impagarike, iyo yataye umurongo, urwara, ugira ibibazo bya thyroïde, laryngitis, aho ni ku buryo bwo ku mubiri, ukagira n'icyo bita codependance kuri plan émotionnel, ukagira ibitekerezo bidasobanutse, aho ni ku nzira y'imitekerereze, hanyuma ariko ukumva udafite n'umutekano mu nzira y'umwuka. Akenshi dukunda kuvuga tutatekereje,
ubundi ugasanga dufite ikibazo cyo kutabasha kuvuga ibyo twumva n'ibyo dushaka kugeraho mu buryo nyabwo. Iyi chakra niyo ituma abantu bagira umushiha ukomeye, bakagira ubwoba no guhangayika bihoraho. Hari rero indabo zitwa fleur de trèfle rouge. Izi trèfle rouge zirafasha cyane kuko zituma uburyo bwo kuvuga bwawe bufunguka, nuko wibwira uri wowe. Agatasi karimo trèfle rouge gashobora kudebloka ibyiyumviro byawe n'ibitekerezo byawe wari warabuze uko uvuga. Ubushakashatsi bwakozwe na Centre Medical ya Université ya Maryland cyangwa Maryland yerekanye yuko merise, igiti cyitwa merise cyangwa ikimera, gishobora kuvura indwara nyinshi zijyanye n'ibyiyumviro by'umuntu, plusieurs affections, harimo nka thyroïde. Amavuta ya eucalyptus, amavuta avuye mu nturusu, nayo ni amavuta avura icyo bita decongestion. Hanyuma kandi biba bihagije kugira ngo ufate ayo mavuta ugende uyakuba hano mu ijosi, wumva umuntu yagize decongestion yahatari. Hari ibindi byatsi byinshi ndetse n'ibirungo bishobora gukoreshwa kuri iyi chakra ya gatanu, do chakra de la gorge. Ibyo ni ibihe? Ni tussilage, ni menthe poivrée, ni soje, n'umunyu ndetse na citronnelle. Sixième chakra, chakra ya gatandatu, ni chakra du troisième œil. Iyi chakra ya gatandatu cyangwa chakra yitwa ajna, du troisième œil, niyo igiye ku kintu cyitwa intuition. Donc ibyo kumvira mu isanzure, my friend, ahangaha ndahakunda cyane intuition. J'aime ça, ngira umugisha uva kubiteka ahantu ndahumvira, utaravuga ndakumva. Iyi chakra inakorana na glande pineale mu buryo butaziguye, ni direct. Buriya hagati y'ibitsike ahangaha ijisho rya gatatu riri, ugiye direct biragenda bigakubitaho glande pineale iri inyuma. Iyo iyi chakra ifunze usanga dufite ikintu cyo kubura, uricara ukabura ibyo ukora, ukabura n'uburyo wabikora, ugasanga nta imagination ufite, nta intuition, nta kintu kikuyobora, bigahama ugatangira gufata ibyemezo bibi, ndetse ukatangira no kwibeshya kuri wowe ubwawe, kwibeshya utari we, ibintu byinshi ku bijyanye n'umubiri. Ariko gucika imbaraga kw'ijisho rya gatatu bikunda kugaragazwa n'ibibazo byo kutabona cyangwa se kutumva neza, guhora urwaye umutwe, guhora wumva uzengera, kubura ibitotsi ndetse no kurota inzozi mbi cyane. Ahangaha rero dukoresha menthe, dukoresha jasmine, dukoresha euphorbia kugira ngo dufungure iyi chakra ya gatandatu. Euphorbia ituma tubasha kubona impande z'umwijima ndetse n'impande z'umucyo zigize ibituzengurutse, ndetse rero inakoreshwa mu kuvura amaso. Menthe ikunda gukoreshwa mu kuvura depression, kumva uribwa umutwe ndetse no kwibagirwa cyane. Nanone kandi menthe ikoreshwa mu kongera connection hagati y'umubiri na roho, bikagira na connection ifatika. Ahangaha rero nabwira ko menthe ikintu nzi nanone, ituma inzozi zawe urota uzibona nkaho ziri live mu buzima busanzwe, kandi ugahora uzibuka. Menthe ni nziza cyane, ni nziza cyane. Ibi byatsi n'ibi birungo bishobora gutanga imbaraga
kandi bikavura guta umurongo kwa chakra ya gatatu. Ibyo byatsi ni ibihe? Ni Genevrier, ni Armoise, ni Romarin, ni Lavande na Graine do Pavot. Mama mia, mama nangaje. Rero rwose hariho ibyatsi biba biri ahangaha. Romarin ndayizi, yimbaze mu Kinyarwanda se ndavuga Igishinwa. Graine do Pavot yimbaze mu Kinyarwanda ndavuga Igihinde. Ntabwo nabivamo wapi byaranze. Hanyuma rero ariko nzashaka inkoranyamagambo y'ubuvuzi bwa Kinyarwanda izaboneka ryari. Nishaka kuyandika tuzafatanye dusabe yuko naza gukora kontara y'imyaka 300 hano ku isi, ubundi nkore inkoranyamagambo izarebwaho mu binyagihumbi biri imbere. Umupadiri wanjye wanyigishaga yoga yari yarakoze inkoranyamagambo y'Ikinyarwanda n'Igifaransa, Padiri Robert Schumacher. Amahoro umugisha bijye kuri wowe mubyeyi. Chakra karindwi ni chakra ya couronne, la couronne. Iyi chakra ya karindwi niyo ituma twegera imbaraga z'ijuru zihoraho mu isanzure. Ni chakra igiye ku bwitonzi, ku kubonera, ku bwenge, ku bumenyi, ku bushishozi, kumurikirwa no kurenga ibintu byose. Iyi chakra iyo isukuye kandi ifunguye, twumva dufitanye ubumwe n'ijuru mu buryo bufatika, tukagira n'icyo bita l'amour cosmique, urukundo rutagira igaruriro, rutagira iherezo. Fréquence yacu iba iri ku icyo bita donc notre unique fréquence est en phase avec l'orchestre cosmique. Imenyeganyego yo mu rwego rw'isanzure n'amasanzure arenze amasanzure biranyeganyego ukabyumvira ahantu. Ni wowe uburiyo, ni wowe ubirimo, ni wowe biba birimo. Iyi chakra ya couronne iyo ifunze, tuba twumva rwose mu buryo bwo mu mwuka dufunze, tukabaho twumva nta cyerekezo, nta n'intego. Ku bijyanye n'umubiri, iyi chakra iyo ifunze umuntu agira za depression, agatangira kugira trouble du système nerveux, akagira kurwara umutwe bihoraho, akagira amnésie, akagira icyo bita trouble du déficit de l'attention. Ariko noneho iyo yarembye cyane agira ibyo bita délire cognitif, nicyo bita maladie mentale, indwara zo mu mutwe. Indabo za lavande n'iza lotus zituma ufungura iyi chakra ya karindwi. Les fleurs de lavande et de lotus. Umva ko nimba mbabwira ibintu mushobora gufunguza za chakra zanyu kandi biva mu bimera. Iyi lavanda ituma sagesse yawe iri mu bijyanye n'ijuru izamuka kandi mu nzira za buri munsi. Iyi lavande ni icyatsi kimenyerewe gifasha no muri meditation. Akenshi abantu bakunda gukoresha ibibabi ndetse n'umubyimba wa lotus muri cuisine japonaise cyangwa chinoise mu guteka kw'abayapani n'abashinwa. Ariko buri gice cy'iki kimera gifite ibyo kimara byihariye. Nka lavande ni iya mbere kuko ikora kuri chakra zose buriye. Lavande ni iya mbere ikora kuri chakra zose. Ni multifonctionnaire. Ni multifonctionnaire rwose. Ushobora gushyiramo ibimera bimwe imbere kugira ngo ukore nk'agacyayi, cyangwa se ndavuga muri usage interne, ariko muri usage externe wakoresha nk'amazi, no muri aromatherapy kuvuza ibihumura. Ushobora kongera avantage zayo
ukoresheje icyo bita ubikoresheje mu bushake, ukoresheje icyo bita karite vibratoire za lavande, biba byiza cyane. Aka kantu mukibuke yuko indabo za lavande n'iza lotus zituma ufungura chakra yawe ya karindwi. Ako kantu mukibuke, mukajya mukibagirwa. Ahangaha rero ikintu nashakaga kugeraho ni iki, ni ukubumvisha uburyo ibimera bidufasha cyane ariko mu nzira zitandukanye: kuvura umubiri, kuvura roho, kuvura ubugingo. Uyu munsi nabyutse mfite ibintu by'ubugambanyi, mfite n'ibintu by'ubugome, ukuntu numva nshaka kuba umwarimu uyu munsi uri bubajugunye mu isanzure, nkabajugunyamo mbizi, cyo bita action consciente, nkabajugunyamo nabigambiriye, amategeko ahita bihana, ibyo bita action préméditée, nkabajugunyamo n'umujinya mwinshi, ngicyo nicyo bita action colérique, nkabajugunyamo ariko mfite gahunda yo kuzagaruka kongera kubasangayo nkabafata. Aho ngaho babyita le point de retour, hanyuma namwe mukajya gushakisha mukamenya n'ibindi bintu. Uyu munsi ndagira ngo mbabwire chakra z'ubugingo, yamaye nka data cyane. Chakra z'ubugingo burya zirahari, hari chakra z'ubugingo. Zirahari. Buriya tumaze kumenya chakra zirindwi, ariko nababwiye ko chakra ni nyinshi. Chakra ni nyinshi. Buriya twabonye yuko umuntu afite chakra zirindwi, ziriya zitwa chakra primaire. Buriya hakabaho na chakra secondaire, hakaba n'izo bita tertiaire, nyinshi. Ni utuntu tw'utudomo tumeze tunko, ni ibicumbi by'imbaraga, ibicumbi, mama mia, mva ijambo ryiza, ni ibicumbi by'imbaraga zikoreshwa no muri acupuncture kugira ngo bagukize indwara zo mu mubiri ndetse no izo mu mitekerereze. Aha ngaha rero tugiye kureba izo chakra zindi zitari ziriya zirindwi. Ndabajugunyabeye, kereka ngaho kanda kuri buto ubifunge, ariko ntabwo ari bibi. Attention, umwana uhoraho ntabwo agira ibintu bibi. Kanze kamaze ngo nijisha kimaze ngo utere n'intuza. Nuko mvuze byonyine umiza amaritiro. Rero chakra zikurikiraho ni burya hari chakra ya munani. Iyi ni chakra y'ubugingo, yitwa étoile de la terre, inyenyeri y'isi. Iyi chakra ibara ryayo ni rouge vif. Iyi chakra iba hagati ya santimetero 15 na santimetero 30 uhereye aho ora yacu ishingiye. Ora yacu urumuri rudukikije kuva kuri santimetero 15 na 30, ni nko kuri santimetero hafi 10 uvuye wenda nko ku mubiri wawe. Iyi chakra yitwa chakra étoile de la terre.
iyi chakra ikintu ishinzwe ni ukuduhuza n'imbaraga z'ubutaka, bigatuma tugira impagarike, tunihuza neza n'umubiri wacu, tukaba dufite impagarike no mu mubiri. Iyi chakra ikonekise neza kuri chakra ya karindwi ariyo chakra coronaire, kandi igakorana na chakra ya 9 yariyo yitwa le coordinateur, umuhuza bikorwa. Iyo chakra ya 8 iri connecte kuri chakra ya karindwi n'iya 9. Nabizanye chakra ya 9. Iyi chakra ya 9 rero turayireba neza mu buryo bumeze burya. Ni ibintu ibi bintu bingibi twagiye turimo turiga kandi tugiye kwiga neza. Iyi chakra ya 9 igira ibara risa nka silver cyangwa argent, imeze nk'inyenyeri yaka cyane, kandi iba kuri santimetero 15 hejuru ya ora yacu, hejuru. Iyi ngiyi niyo yitwa chakra coordinateur. Umurimo wayo ni uguhuza chakra zose hamwe yazo, hagati yazo, ngo hamwe yazo, akundi Kinyarwanda nakigiye. Iyi chakra ikora umurimo wo guhuza chakra zose hagati yazo, hanyuma ariko igakonekta icyitwa le corps éthérique na corps physique. L'éther, umubiri w'umuriro wacu ukaba connected n'umubiri wa no kuvuga le corps éthérique, umubiri w'umuriro ugahuzwa n'umubiri uyu nguyu w'ubutaka dufite, le corps physique, physical body, yitwa le chakra coordinateur. Ba coordinator mwaramutse, mujye mukorodona ibintu bizimo. Tugiye kuri chakra ya 10. Hari chakra ya 10 yitwa le chakra causale. Ndayikunda cyane. Sa kureri etinitente bleu metallique, nyumve niko yitereye rwose. Ikintu cya metal murakibona, iyo ngiyo niko isabona, ari icyatsi ariko cya metal. Iyi iba hejuru ya chakra ya 9 ya chakra coordinateur. Iyi chakra ya 10 yo causale iba santimetero 15 hejuru ya chakra ya coordinateur cyangwa chakra ya 9. Iyi ngiyi niyo yikonekta kuri plan causale no kuri plan mental supérieur. Iyi ngiyi ifatwa nk'igicumbi cyacu, notre vrai nous, twebwe. Aho twebwe ni hehe? Naho ngaho muri yo chakra causale, aho naho turi. Ngaho iyo twama samukuru wa samukondo mu mizi yacu mikuru. Numbaza ibindi ndabajugunya tu. Chakra ya 11 ni yitwa chakra yitwa âme étoile. Iyi chakra ya 11 igira ibara ry'umweru cyane, igitare gifatika. Iba santimetero 15 hejuru ya chakra causale. Iyi chakra ikikora ni ukuyungurura imbaraga zose z'umucyo zivuye muri roho, ikazihuza n'imbaraga z'isanzure kugira ngo zigereyo zizira inenge ariyo yose, kandi zitanyuranya na chakra coronaire ya 7. Nubwo tuba dufite imbaraga z'umucyo nyinshi zitandukanye, ariko iyi chakra ya 11 iraziyungurura kugira ngo izihuze n'isanzure na chakra ya 7. Ingira kaza cyane. Hari chakra ya 12 yitwa portail de l'étoile, umuryango
w'inyenyeri. Iyi chakra isa n'inyenyeri ya zahabu, iba santimetero 15 hejuru ya chakra ya 11 ariyo étoile de l'âme. Cyangwa âme étoile, inyenyeri y'ubugingo. Hanyuma kandi noneho iyi chakra yitwa le portail de l'étoile ariyo chakra 12. Izi ziri très spirituelle cyane, très nta nubwo nakunda kuzivugaho kuko birabazonga, ntabwo babyumva. Ifite santimetero 60 iba iriho hejuru cyane ya ora yacu, niyo chakra iri hejuru y'izindi. Tubonye chakra zingahe? 12. Iyi chakra ni cyo kiraro hagati yacu n'uhoraho. Tap, twagezeyo. Chakra zibaye 12. Muzamenya n'impamvu hariho hakunda kubaho intumwa 12. Muzanasobanukirwa impamvu hari amasaha 12 y'amanywa, muzanasobanukirwa impamvu hariho amasaha 12 y'ijoro, impamvu hariho amezi 12, impamvu hariho signe astrologique 12, n'impamvu hariho 12 muri biriya no muri 12 na bino. Waba mbashyikije aho ngaho se nkaba mbibareshye. Izo chakra turebye ko ari 5 nizo zishinzwe kutugaburira mu buryo bwo mu mwuka, zikaduha imbaraga mu buryo bwo mu mwuka, kugira ngo za chakra 7 primaire zazindi twize tumaze igihe twiga zibashe gukora neza. Ntabwo mwaba muryohewe yemwe? Uwabakopeza n'akandi kantu nubwo nigeze kukavugaho. Ni gute watoranya noneho ya mabuye twabonye n'uburyo wayakoresha kuri chakra uvura cyangwa wivura cyangwa uvura abandi bantu cyangwa se wivuza? Buriya chakra ni point énergétique. Hanyuma iyo wazarwaye bagukorera icyo bita les soins énergétiques. Hanyuma rero buriya kukuvura izo chakra zawe kujya kuzikore neza ni ibintu byo kwitondera cyane, kandi uburyo tugomba kubyumva ni uburyo buri wese yumva ibintu bye, uburyo yumva ikimenyetso kigaragaza indwara uko kimeze, akagihuza na chakra ijyanye n'ikibazo afite, donc n'ikibazo ashaka kwivuza, hama bigahuzwa n'ibuye rikora ku cyitwa respective chakra, cyangwa kuri chakra ijyanye, ibuye rikora kuri chakra ijyanye n'uburwayi. Burya buri chakra ifite amabuye atandukanye bikorana. Rero buri buye ritanga impagarike cyangwa rikongera imbaraga ya chakra. Mbakopeje nihuse, reka mbabwire amabuye ukoresha kuri buri chakra nubwo nigeze ko yababwira. Gusa buri buye rikoreshwa hakurikije imbaraga ryibitsemo ndetse na propriété chimique rigize ryabuye, propriété chimique zigize ryabuye. Hakaza nanone kandi amabara na vibration zihariye uba wumva ko ayo mabuye nicyo wumva amabara na vibration bikumarira. Amabuye ya chakra abyutsa cyangwa akongera imbaraga za chakra.
ahangaha chakra zirindwi reka mbabwire amabuye muzajya mukoresha. Kuri chakra racine ni œil de tigre, hématite, agate, tourmaline noire. Tourmaline noire. Chakra ya kabiri ariyo chakra sacré, iya mbere ni racine, iya kabiri ni sacré. Chakra ya kabiri ukoresha citrine, cornaline, pierre de lune na corail. Chakra ya gatatu ariyo ya plexus solaire ni marachite, calcite, citrine, topaze. Chakra ya kane ariyo chakra cœur ni quartz rose, jade, calcite na ni calcite verte na tourmaline verte. Chakra ya gatanu iyo ni chakra de la gorge, lapis lazuli, turquoise na aigle marine. Hanyuma chakra ya gatandatu ariyo y'ijisho rya gatatu, troisième œil, ukoresha améthyste, frioline violette na obsidienne noire. Hanyuma chakra ya karindwi ariyo chakra couronne, ukoresha sérénité, quartz clair, améthyste na diamant. Tusimba kopeje. Nzababwira n'uburyo ushobora gukoresha ayo mabuye ugenda ukoresha ugenda ubyutsa chakra zawe. Ariko noneho ari amabuye akenerwa gusukurwa. Ibintu byose dukora dukenera kubishyiramo urukundo no kubaha. Muri lithothérapie iyo hatarimo amour et respect ntabwo bigenda. Gusukura no kweza amabuye n'amakristo yacu ni byiza cyane kugira ngo imbaraga akoreraho zizamuke no kugira ngo ibyiza tuyashakamo bitubibone. Ahangaha ndabibutsa tekinike wenda zijya kugera ku 8. Hari gukoresha amazi, hari gukoresha donc l'eau, hari icyo bita nanone enfouissement, kuyataba, gukoresha umunyu, hari gukoresha amazi harimo umunyu, hari gukoresha icyo bita fumigation cyangwa se kuyashyira mu myotsi, hari kuyashyira mu ibumba, hari kuyashyira mu bubani, hari no gukoresha ijwi, amajwi, muziki runaka cyangwa ikintu runaka kivuga kirangira. Izo ni tekinike 8 zikoreshwa. Ubundi purification y'ibuye ugomba kuyikora umunsi wa mbere ucyakira ryabuye, kubera yuko abari manipuye, abarikoresheje, abarikozeho mbere yawe ni benshi. Mbere yuko iryo buye rigera mu ntoki zawe ryanyuze mu ntoki nyinshi utazi umubare. Ni byiza yuko ukiribona ugomba kurisukura ukanaryeza. Ikindi ukeneye kujya usukura ibuye ryawe ukemara kurikoresha kugira ngo imbaraga mbi zagiye zijyamo ugende uzikuramo. Niba hari amabuye wagiye ushyira aho wicara, aho uryama, kugira ngo akugirire akamaro, ni byiza ko wajya uyasukura inshuro nyinshi mu cyumweru. Nubwo abantu baba batayakozeho ari hariya ateretse nk'ahantu, ariko agenda akurura imbaraga ziri aho ngaho. Ni byiza rero kuyasukura, ni byiza. Icyo navuga nanone ni uko gusukura amabuye hano muri lithothérapie hariho tekinike nyinshi cyane. Hari niyo dukoresha romantari. Iyo ukarireba bisaba kuba ufite imbaraga z'imitekerereze,
ukarireba ukagerageza gupara l'intuition cyangwa pensée intuitive cyangwa se receptivité intuitive, ukakira imbaraga ryakiriye ukazikurura zikakuzamo, ugahita ujugunya ahandi hantu runaka ubuzi ugomba kujugunya, ibuye rikaba ribaye purifiye. Ariko bikorwa n'abantu bamenyereye. Dukoresheje rero amazi, nababwira yuko aba lithotherapeute bose cyangwa abantu bakoresha iyi lithotherapy ntabwo bahuza mu buryo bwo gusukura amabuye n'amakristo, ariko iyo bahuriraho bose imwe yonyine ni iy'amazi. Uburyo bwo gusukura no kweza amabuye abantu bakora lithotherapy ntabwo babuhuriraho. Usanga avuga njyewe mbona ibyiza ari ibi, undi mbona ibyiza ari ibi, bitewe nuko baratandukanye hagati yabo, bitekerezo yabo biratandukanye, nuko bakira ibintu kuratandukanye. Ariko tekinike imwe bose bahuriraho ni ugusukuza aya mabuye amazi. Koko rero nyine iyo urebye usanga amazi ari ikintu cyiza cyane kandi gisukura imbaraga mbi zikakuvaho. Rero aya mazi usukuza amabuye, burya iyo ushatse kugira ngo agire efficacité cyane, ni byiza gukoresha amazi atemba, burya wakongeramo umunyu w'inyanja. Ariko nanone aya mabuye ushobora kuyogesha amazi meza asanzwe atemba, warangiza ukayahanagura ukoresheje agatorosho gasa neza cyangwa se agatambaro, warangiza ugahita uyashyira ku zuba ukayanika. Izuba naryo rireza tuvuye ku mazi, ariko ndababwiza ukuri ko izuba rireza pe cyane. Icyo nababwira, ibuye bita azurite, celestine, rogrena, pyrite na soufre ntabwo zisukuzwa amazi. Gusukura no kweza amabuye dukoresheje kuyataba, ahangaha uba ushaka gukoresha iyi tekinike kugira ngo weze iri buye mu buryo burebure cyane. Icyo gihe bigusaba kujya ahantu mu lithothérapeute nyawe cyangwa se n'umuntu ufite force mentale ihagije, ujya ahantu wakumva hari energy positive nyinshi, nko mu ishyamba ahantu runaka, ugahita ugenda ukahacukura ugashyiramo ya mabuye. Ariko ugomba kubanza gusanta ko aho hantu hari energy positive. Iyo uhajya ukumva umerewe neza, ukaba waryama mu byatsi ugasinzira, ntihagire udukoko tukuderanja, ntihagire urusaku, ukahagirira amahishurirwa cyangwa amabonekerwa, aho hantu buryo ushobora kuhajya ukahataba ya mabuye yawe. Iri buye iyo ushaka kuriha imbaraga zitagira ingano, ushobora kurihashyira rikamara ibyumweru byinshi cyangwa se amezi menshi. Ubwo aho ngaho ibuye riziyaka imbaraga mbi zose ryagiye ryakira, hanyuma iri buye rizagira ubuzima bushyashya nk'aho aribwo rikiremwa cyangwa aribwo rikivuka. Nujya kuritaburura uzaryogesha amazi atemba, hanyuma noneho urihanagure neza n'agatambaro mbere yo kuricaginga ukarishyiramo imbaraga. Kwa kuricaginga nyine urishyize ku zuba n'ibiki byose. Gusukura dukoresheje umunyu, burya ushobora gufata umunyu w'inyanja hanyuma ukawusuka nko ku kantu kajya kumera nk'agasikiriyeri, warangiza ugafata rya buye ukarishyira hejuru aho ngaho. Ni ibintu byikora. Ushatse wafata rya buye ugasa nk'uritebezamo muri wa munyu, ushatse wafata rya buye ukarishyira hejuru. Ariko ndagira ngo mbabwire yuko
hariho n'amabuye atihanganira kontakite n'umunyu. Amabuye yose agira icyo bita durete cyangwa ugukomera kuri munsi ya 7, ntabwo ugomba kuyashyira mu munyu. Ubwo rero niba ibuye ryawe riri hejuru mu gukomera riri hejuru ya 7, babara durete bakurikije ibuye uko rikomeye nuko ya polisa no kuyacamo uduce n'ibiki n'ibyo bakurikiza. Ibuye ryawe niba rikomeye ku rwego rwo hejuru rwo kuri 7 kuzamuka, ushobora kurishyira muri wa munyu rikamaramo hafi isaha, nibura isaha imwe. Gusukura ibuye dukoresheje amazi twashyizemo umunyu. Rero ushobora gukombina kweza ibuye ukoresheje amazi no kweza ibuye ukoresheje umunyu, ukabikorera hamwe, noneho ugafata amazi ukayashyiramo akunyu gakeya. Iyi tekinike ni nziza cyane. Kubera iki? Nkuko tubibonye mu kanya, mbabwiye yuko hari amabuye adasiporota gushyirwa mu munyu kuko afite gukomera cyangwa durete inférieure à 7, donc ugukomera kwayo kuri munsi ya 7. Sasa aya mabuye uburyo ushobora kuyoza nanone ukoresheje umunyu ni ugufata amazi atemba ukayashyiramo akunyu gakeya ugashyiramo aya mabuye. Ibi bituma ya mabuye afite ugukomera kuri munsi ya 7 ari bubashe kwihanganira uwo munyu. Noneho wa munyu ugiyemo si mwinshi, ariko kuko biri kumwe n'amazi y'amabuye arabyihanganira. Ubwo rero uyashyiramo nk'amasaha 2 ukayakuramo. Muri aya mazi 1/2 cy'akayiko k'ikawa, demi cuillère à café, 1/2 cy'akayiko k'ikawa ushyiraho umunyu ugashyiramo. Donc upimisha akayiko k'ikawa. Nakubwira akayiko gatoya ugashyiramo 1/2 cy'akayiko gatoya, 1/2 cy'akayiko k'umunyu, akayiko gatoya ugashyira muri ya mazi. Ubwo ngubwo rwose uba wizeye yuko ya mabuye afite ugukomera kuri munsi ya 7 nayo asukujwe umunyu kandi ntabwo biyangije. Kweza aya mabuye dukoresha icyo bita fumigation. Ubu buryo bwa fumigation ni uburyo bukoreshwa muri lithothérapie iyo dushaka kweza amabuye n'amakristo adakunda gukoreshwa cyangwa se asaba kuyeza buri gihe. Ahangaha rero ufata aya mabuye adakunda gukoreshwa ugasa nk'uyanyuza mu mwotsi. Uwo mwotsi ugomba kuba wazamuwe n'icyitwa le bois de santal cyangwa se le papier d'aluminium, niyo ukoresha. Noneho amabuye ukayafata ukajya uyanyuza muri wa mwotsi uvuye mu cyo bita le bois de santal cyangwa le papier d'aluminium. Le papier d'aluminium byanditse uhita ubona iyo ariyo barayikwereka, babande mu guguringa, mugende mu guguringe murebe. Kweza ibuye dukoresheje ibumba. Iyi purification ukoresheje argile cyangwa se kweza ukoresheje ibumba ni ibintu bigira imbaraga cyane ku mabuye yagemwe imbaraga nyinshi cyane. Ushobora gukoresha ibumba ry'umweru cyangwa ry'icyatsi, ibyo ngibyo nta kibazo, iryo ubona muri ayo ngayo warikoresha. Urafata ibumba ryawe urivange n'amazi, nurangiza ukaragemo rya buye ryawe. Hanyuma ibumba nirimara kumira ku ibuye, igihe rya bumba rizumira ku ibuye
icyo nkubwira, rya bumba ntabwo ushyiramo amazi ngo bitembe, ushyiramo utuzi dukeya bikamera nk'igikoma, rya buye ukagenda urigaraguramo. Rya buye igihe uzabona rya bumba ryumiye ku ibuye, biba bivuga yuko donc ubona ibumba ryumiyeho rikomeye kabisa, biba bivuga yuko ibuye ryawe ryabaye purifiye, donc ryejejwe. Ubwo rero uraza kurifata uryunyuguze ku mazi meza, y'amazi atemba, hanyuma uryanike ryume. Dushobora no gukoresha rero kweza amabuye dukoresheje ububani. Ububani ahangaha nababwira yuko tubukoresha mu kweza amabuye matoya yoroheje. Ubwo rero bihagije kugira ngo ucane ububani, nurangiza ufate rya buye urishyire mu mwotsi w'ububani uri kuzamuka, ku buryo rya buye risa nkaho ritangiye gutota kubera icyokere. Nawe ubwawe rero ugomba gukora projection cyangwa se de la pensée cyangwa se contemplation, ukabona wa mwotsi uva mu bubani winjira mu ibuye, hama ukabona wa mwotsi usohoka mu ibuye udaca iruhande rw'ibuye, wowe ubwawe ukabona wa mwotsi urimo usa n'uva no mu ibuye, noneho n'imbaraga mbizi ukabona birimo birazamukana. Hano encens cyangwa se ububani ukoresha bwiza ni soje na benjoin mu gusukura amabuye no kuyeza. Hari na purification par le son, kweza amabuye ukoresheje amajwi. Ahangaha rero ni ibintu biteye amatsiko cyane, ni ibintu nkunda. Buriya imyuka mibi aho iva ikagera itinya amajwi runaka, hari amajwi runaka imyuka mibi itinya. Gusukura ukoresheje amajwi ni ibintu bituma imyuka mibi igenda n'imbaraga mbi zikagenda. Hari icyo bita bord tibetain, nigeze kuyibabwira, aho ufata ibuye ukarishyira muri ya boro, muri mushwari, hanyuma ya boro ukayiririmbisha, rya buye ririmo imbere, cyangwa se ukaba ufite inzogera, hanyuma ugafata rya buye ukarishyira nk'ahantu ku kantu kameze nk'akarahuri, ugafata ya nzogera ukayikubitira hejuru ya rya buye. Mama mia, birirukanka. Kandekera aho ngaho, isanzure nabajugunyeyo, nanjye nari ngiye kugumayo. Mwirirwe neza, mugire umunsi mwiza bana buhoraho, mugire umunsi mwiza bana b'umubi. Uwiteka abaturinde bana b'umubi, kandi abababarire ibyo murimo kuko mutazi ibyo mukora. Ciao.